ndabasuje mwese mukurikira Inzovu TV kandi mbifuriza kumererwa neza nabibutsa gukora subscribe kugira ngo mukomeze gukurikira ibiganiro bitandukanye tubategurira uyu munsi ko tujye kugaruka ku mwepiskopi mushya uherutse guhabwa inshingano zo kuyobora diyosezi ya Cyangugu yari imaze igihe ntawe ifite uwo nta wundi ni Musenyeri sinayobye Edouard wahawe izo nshingano tariki ya 6 Ugushyantare mu 2021 Musenyeri Mushya wa Diyosezi ya Cyangugu sinayobye Edouard yatangaje ko yatunguwe n'inshingano nshya yahawe na Papa Francis avuga ko mbere na mbere agiye kuba umukirisitu hamwe n'abakirisitu ba Cyangugu no kubamenyesha ko buri wese atuwemo n'Imana kuko natangiye mbivuga kwa 6 tariki ya 6 Gashyantare 2021 nibwo umushumba mukuru wa Kiliziya Gatolika ku isi Papa Francis yagize Padiri Edouard Sinayobye wari usanzwe ari umuyobozi wa seminari nkuru y'inyumba umushumba wa diyosezi ya Cyangugu. Diyosezi ya Cyangugu yari imaze imyaka 2 iragijwe Musenyeri Hakizimana Celeste wayoboraga abifatanya no kuba umushumba wa diyosezi ya Gikongoro kuko wari Musenyeri wa diyosezi ya Cyangugu bimenye Imana Jean Damascene yitabye Imana mu mwaka 2018. Musenyeri Sinayobye avuga ko yatunguwe cyane no gutoranywa ngo abe umushumba wa diyosezi ya Cyangugu. Yivuze ko ubusanzwe ubupadiri ari ibintu umuntu yitegura ku buryo bitamutungura ibintu bitandukanye cyane n'umwanya w'ubwepiskopi. Yagize ati "Nebyakiranye umutima wo kumvira Imana n'abayobozi ba Kiliziya ariko biba bitunguranye. Ubupadiri turabwitegura tukamara igihe kirekire kuva ukiri muto ubureba imbere yawe bakabugutoza mu maseminari ababyeyi bakabigufashamo batuzabe padiri mwana wacu iyo umaze kumuba uba wumva icyo wifuje ukibonye ugasigara uharanira kugitunganya neza ufashijwe n'Imana. Ibi by'ubutumwa bw'ubwepiskopi nawe ubutekereza kuko ntibituruka kuri wowe ibituruka ku bayobozi kimwe n'abandi bose nanjye byarantunguye ariko mbyakirana umutima wo kumvira Imana n'abayobozi ba Kiliziya. Musenyeri Sinayobye yavuze ko mu mutima we ubutumwa bwa mbere Imana imushakaho ari ukujya kuba umukristu mbere y'ibindi byose. Ayagize ati icyo numva Imana intuma cya mbere ni uko umukirisitu mu bandi bakirisitu. Mutagatifu Augustini yajyaga avuga ati hamwe namwe ndi umukirisitu ariko kuri mwe ndi umushumba. Icya mbere n'ubukirisitu ni ryo sakramentu ry'ibanze nicyo kitugira abana b'Imana. Nzajya Cyangugu kuba umukirisitu gushakisha Imana no kwitagatifuza n'Imana. Yakomeje avuga ko muri ibi bihe kandi abantu bakeneye kwibutswa ko umuntu wese ari umwana w'Imana bitewe n'uko ari ibihe bitoroheye buri wese. Yagize ati intego natekereje ni ubuvandimwe bushingiye kuri kirisitu. Numva ikintu gikomeye cyane kindi ku mutima ari ukwigisha mu magambo mu bikorwa no muri byose ko umuntu wese ari umwana w'Imana. Yesu Kirisitu yadukoreye ikintu gikomeye yemera kuducungura no kugira ngo buri wese amenye ko atuwemo n'Imana yaba umugatolika yaba umuyisilamu umuntu wese atuwemo n'Imana. Icyo twese dusabwa ni ukubona ubwo bwiza bw'Imana buri wese afite no gusenga Imana twese niyo yaturemye idutuyemo. Nzagukundira Imana kuko Imana ikurimo twese tukayisenga kugira ngo tugire umuryango mwiza. Diyosezi ya Cyangugu Musenyeri Sinayobye yoherejwemo ni imwe mu zifite abakirisitu bagezweho n'ingaruka z'icyorezo cya coronavirus cyane kuko umwaka ushize abo muri kariya karere ka Rusizi bamaze igihe kinini muri guma mu rugo inakuweho akarere gashyirwa mu kato ingendo hagati yako n'utundi zibanza guhagarikwa kubera ubwinshi bw'ubwandu bwahagaragaraga. Kugeza n'ubu benshi baracyagerwaho n'ingaruka z'ingamba zo kwirinda coronavirus kuko hari ibikorwa bitarakomorirwa kandi byari bitunze benshi. Musenyeri Sinayobye Edouard yavuze ko nubwo coronavirus yagize ingaruka kuri benshi bidasobanuye ko Imana yaritse abantu bayo. Yagize ati Imana yaducunguye ku musaraba mu bubabare. Rero nyuma y'umusaraba hari pasika. Pasika bivuga Imana yigaragaza kandi ku buryo bwayo iri kumwe natwe iteka. Nubwo twababara ubu turiho turarwara turapfa turaguma mu rugo tugasonza turibaza ngo COVID-19 izarangira ryari turahangayitse ariko Imana iri kumwe natwe. Nta mubyeyi utererana abana be. Yasabye abakristu gukomeza gusenga bubahiriza amategeko kugira ngo Imana iduhe izuba ryayo. Musenyeri Sinayobye kandi yavuze ko atarahura na Papa Francis wamuha inshingano za gishumba ariko yizeza kuzishyira mu bikorwa afashijwe n'Imana. Uretse kuba umuyobozi wa seminari nkuru y'inkumba Musenyeri Sinayobye yari n'umwarimu wa teolojiya mu seminari nkuru ya Nyakibanda no muri kaminuza gatolika ya Butare. Yavukiye mu karere ka Gisagara tariki 20 Mata 1966 yahawe ubusaseridoti tariki ya 12 Kanama
mwaka wa 2000 yarasanzwe ari umuyobozi wa seminari y'inyumba n'umuhanga w'izi somo rizwi nka arogotherapy isobanurwa nk'uburyo bwo kuzanzamura imbaraga karemano umuntu abafite ziba zarazikamijwe n'ibyago yagiye ahura nabyo bikorwa mu buryo bwa gihanga bw'ibiganiro ku buryo umuntu agarukana imbaraga mu buzima asanzwe kandi ari umwanditsi w'ibitabo kuko yanditse nk'ikivuga ku mabonekerwa y'ikibeho cyitwa Les apparitions de la mère du verbe à Kibeho hamwe n'ikitwa Au cœur de la nuit la lumière donner sa vie une merveille fragile yanditse ikindi gitabo cyitwa Kabeho gifasha umuntu wese ufite ibikomere byamuhungabanyije mu buzima bwe akaba anafite doktora mu bijyanye na teolojia. Ndabashimwe mwese mubana natwe kandi mugakurikira Inzovu TV nkomeza kubabwira gukora subscribe mukurikira ibiganiro bitandukanye tubagezaho mwari kumwe nange ineza Thierry.